Mugabo, mugabo, umviriza nakubwira akantu gato. Mugabo, amakuru none? Abantu ariko ndagorora imitsi, aho muganga yambwiye gutya ngo stress ngo rimwe na rimwe ngo rige ngo zirangira. Bitego uraho none? Je mfise hari ikibazo mfise sha, hari ikibazo mfise gikomeye cyane. Mbona wataye umutwe se bite? Nataye umutwe, muvandimwe. Byemeruka kuva i Burundi ngeze i Kigali, umve, umukobwa ngwa mu rukundo, mu bya bindi ngo byitwa amour. Ngwamwo neza, ndamukunda, ndamurihira amashuri kuva primaire, secondaire, université. Cyo koze uwo munyarwandakazi ibintu yangiriye nagahomera buno, ndakurahiye, nta kintu nakora. Weekend nkamushimisha, nkamunezereza, akarya inkoko, akagira iki, arambara, arabirya, isupu nyene kiraja ku murongo. Naramusohokana weekend, inkoko, ibiki, urumva nta kintu na kimwe nakoze. Ubuzima bwose, indoto ziwe zose ndazigira, ariko aramemukiye. Queen, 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 aramemukiye. Namubuze ahantu hose yaragiye, sinzi, ndiko ndamurondera ahantu hose, naramubuze. Shosha. Ngiriye muzika. Uraho neza vuba. Uraho, uraho. Kazi kakwiye. Sha, wowe uza utanavuze, wowe nta nubwo uvuga, uzi ko nkanze? Nakubwira Sha. gute se? Na telefone yawe wahise uyinywera. Uzi ko nkanze wowe? Niko. Deje ariko imvura, urabona imvura rwose yayibujije. Ibishyimbo wejeje ukaba utari kunyerera. Oya, oya, oya. Oya, aho badutayime dore i Kigali ntimuhinga habe, ndabizi ugiye ko muhinga. Se kera sinahinga. Mbese sha, uragenda n'amahoro? Yewe. Ariko ibishyimbo ugomba kubona aho. Ngwino wicare hano ni iwanyu, nta by'agatebe ahangaha. Sawa n'ikindi. Niko. Yose. Ngo ibishyimbo imvura yayibojeje. Ibishyimbo. Biriya bishyimbo ngoma ndaguha duke ugiye guteka, ndabizi nawe ntabwo worohewe. Urashobora kumfasha? Ese ko ntari umukomisiyoneri w'abakobwa, wagira ngo ufashe iki? Kwa mugabo wawe waretse reka gufunga umutwe sha, mfasha. Mbese wagira ngo mbigenze gute? Ndakesera. Eh? Fasha basi, je ndaguha amafaranga kugira ngo ubunyegeri buganirira ku igufa n'amakosa nagize kubikora nakwerese umukobwa uwo ari we. Urabona uwo mukobwa abana igisupu, ariko ni kinyenzima kwako kabisa. Somenya. Urakibona ngiki cyaragiye, ntamba cyaragiye hanze, ntamba ari iki, nabuze kabisa. Uretse turebe. Ego. Zoominga, zoominga, zoominga. Iki kinyenzima kwakwa ni ikinyene, iki gisupu carandiye gasha. Ntakibonye. Ushobora kumfasha nk'umugabo mugenzi kameme nkaraba ingene? Umukobwa Eh? se ko ntamuzi? Ariko reka. Umukobwa ni ukuva nabo. Umugabo afashe uwundi. Ubwa mbere Mugabo wa mugabo. None se ngufashe? Fasha. Ntawe nzi. Mfasha unyereke uwo mukobwa. Ntamuzi. None ntiwamubonye? None kandi mbona umengo murasa. Kumubona ni kimwe no kuba muzi ni Je nawe ego nturi inzobe nkawe, ariko mufisaniye agashusho, je sinzi, mbabarira, mbabarira sha, mbabarira sha. Reka, kuva nabaho ni ubwa mbere mubonye kabisa. Mbega iryo Kigali we! None se uragira ngo nkwemerere ngo ndagufasha kandi ntamuzi? Ngo ni rw'imisozi 1000, ahubwo n'2000, namba ari 500. Kigali we! None Ndakese. Nese amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Biri aho ngaho nyine nawe. Ariko wagezwa n'amahoro? Nta mahoro. Navuze ati uyu munsi wajya kureba papa mbere ukuntu ameze. Ndatunguwe rwose no kuba nkubonye n'ahangaha muri Gashirabwoba, usigaye warahantaye neza neza. Nta kundi, ni akazi. Nanjye usanze ahangaha mu turimo, ahangaha mba ndimo turimo gutyo, urabizi nk'uko hansanze. Ariko rero uje nagushakaga. Utaje kundeba se? Reka da. Uje nari ngukeneye. Bwira numve. Mfite inkuru rwose icara neza. Ntabwo wamunyereka? Je ndakwemera 300,000, apana vy'amarundi, apana vy'amatanzania, ivy'amanyarwanda. Urabona ko ari menshi. Ndagusabye, ndagusabye. Ego, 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 mfasha sha, ndagusabye sha. Urabyumva gute? Sinzi kabisa, umukobwa ntabwo muzi. 300,000 je ndabiguha. Ntabwo muzi uyu mukobwa. Nite muri dogodogo, nje muri coho Tanganyika, hoho ni kure, nje ndabigira ikigabane. Ese ko wicaye mu muhanda? None ngire gute none? Ntagufasha nkakugeza ku buyobozi bakagufasha ugashaka uwo mukobwa niba mufitanye ikibazo. Harya ngo urampa 300? Mu Rwanda ngo ruga imisozi 1000, ngira ni 5000. 300,000 kumushaka. Ntiwibuka wa mudamu wa wundi wangiriraga neza nyitaho igihe Cyagiye ngira ibyago. Ha, cyagihe cy'urupfu rw'umukazana wanjye. Burya uribuka wa mudamu watugiraga neza nyitaho ahantu hose ubona adufasha mu bintu byose bishoboka? Ndamwibuka. Uriya mudamu rero nagize ikibazo. Buriya naje gusanga icyamugenzaga ntabwo yari neza gusanzwe. Uzi ko yashatse kuyiprofitiramo kugira ngo abigiremo inyungu. 300,000 none wigire neza, sibyo none? 300. Ego sha, umunyereke kabisa, kaza bukoze, sibyo none? Urazi tugende tubiganira. Ego sha. Inyungu si imeze gute? Sobanura nyine muri make. Reka da, yashatse kubigiramo inyungu ngo ayiprofitiremo ngo amfatirane. Njye naratangaye. Uzitonde, uzitonde, urabizi naho abantu b'iki gihe ntabwo ari beza, ntabwo ari beza pe. Nese yakubwiye ko agushakira iki muri make? Ngo arashaka ko nyine ngo hazamo n'ibintu byo gusa naho dukundana, ngo tukaba twabana, ni ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko none wowe ngo ukundana nawe se, ibyo ngibyo ibisubizo bikuye? Reka nkubaze, ubundi nko mu Burundi ngiki ubona muturusha mu Rwanda? Mu Burundi rero kisira hari gusa. Nk'iki washishikaza uvuga ati njye reka ngutere amatsiko nawe uzaze mu Burundi. Mbe ndakubwira, yo mu Burundi hari ibyo kurya. Ibyo kurya ese rwebwe no hari umuntu ubura? Ariko twebwe haracyariho abantu bajya nka gatatu ku munsi. Twe Twebwe ntabwo tunywa ibikoma wango ngo saa sita. Hari ibyo kurya abantu, hari ibyo kurya kabisa. Ariko uretse unyereke chakula ni yote mukeke burobe we. Nanjye Hakuna njara we BJ. Reka ndebe yafoto. Ariko umwana ni mwiza, wenda tureke niba umwana ni mwiza. Reka reka. Hano arakeye kabisa. We nibyo ubona sha. Urabona ukuntu ateye neza. Ego ni mwiza nyene, ni ubwiza. Ibikayangana byose sinzi ahawe. Ahangaha ntabwo rwose ntabwo habura gushunga. Ariko ubu ibikayangana byose sinzi ahawe, ariko jewe ico nakwemereye jewe coco. Jewe isezerano ni riryo nyene. Je nta kibazo jewe. Iwacu turarekura. Ntabwo ngibyo si ubwo wabisobanura gute? Ngo ugiye kuzana uriya mugore, mbwira ukuntu wabisobanurira. Nanjye rero numvaga nyine kubera ko amaze igihe naramuhishe nahomba, narahamuhishe ngira gutya mbona nyituyeho hano. Narahamuhishe, twaraganiraga nkamuhisha ahantu mba gashira bwoba, ntabwo yari azi urugo ntuyemo. Ariko nagize gutya neza neza ndimo ndanika udushyimbo ngira gutya nanikiriza, mbona ngo ba anyituyeho. 300,000. Nipe nikupe. Ariko urazi ngenda bigufashamo nanga baranze muri gashirabwoba yose nta muntu utanze. Ngiye gushakira uyu mukobwa urumva mbigufashemo kandi ndamushaka mpaka tumubona. Gusa ahubwo reka Imana iguhezagere mugabo, ingene ndaguhakaye. Twumvikane. Ngenda guhakaye. Amafaranga yanjye 300,000. Pas problème. Ano baranze. Nashyiraho n'abantu bakamushaka. Iyo yaba ari hasi bakamushaka. Hari mbona hari n'izuba ryinshi tugende tubuni inyota. Mana kagofero. Ego. Oje mana, wundi we nakonyura iniga wanjye. Tugende sha, genda ungurire n'ako kantu sha, genda ungurire n'ako kantu. Ego. N'akandi kagofero wakampaye. Problem. Ya mafaranga uranayafite. Ibintu n'abasigaye biteretera noneho. Ubu nawe koko bari kugutereta. Wowe erega abagabo bamwe ntibagifata icyemezo. Nabonye aje ubwako nyine nta kibazo. Nawe natangiye kubitekereza none numva byatangiye kusa naho byanjyamo. Wari ibyo byo ubyibagirwa. Wari kuba waraje ukangisha inama mbere. Ntacyo. Ntabyo turabiganiraho. Ibyo rero nta kibazo turazabireba ko tubigenza. Genda aho mu nzu urebe ko wafata icyo kunywa urebe aho ngaho. Reka nkomeze narekeye tuno dushyimbo twanjye. Rero ka kantu karahari. Nta kibazo humura ntacyo nakwima ngaho. Ibi bishyimbo. Reka n'inkoko zanjye zibujije kurya reka. Nazo nzirebe. Ariko nyine urabona. Erega ibintu biba bikomeye. N'inkoko zanjye. Ajya si. Sawa wanjye, sawa urakoze. Ese uriya mugabo duhuye gutya mu nzira kama amafaranga angana kuriya 300,000. Mushiki wanjye namutangiye ku ideni ku 31,000. Ariko reka nishaka mbishyire hanze ngaragaza ukuri. Sibyo nabyo biteye ubwoba ariko amafaranga ngomba kuyatsindira.